Basuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibaha umugisha cyane, nicyo kintu mbifurije. Uyu mwaka mbifurije umwaka mushya muhire wa 2024, uzababere uw'ishya n'ihirwe, muzishime, muzanezerwe, Imana izabaha amahoro, izabahe kuyiringira, izabahe kuyizera, aba ariyo muzatura ibibazo byanyu, ntimukazabiture abantu, kuko ibibazo byacu iyo tubituye Uwiteka, Uwiteka arabyumva. Ndaje rero ngo tuganire ku magambo meza y'Imana. Ni amagambo ari mu gitabo cy'Itangiriro, ibice byaho ni 15. Ndasoma umurongo wa mbere, nsoma umurongo wa 7, nsoma n'umurongo wa 11 n'uwa 12. Nihuse cyane, reka dusenge Imana izibane natwe muri iki gikorwa. Ariko nkakwibutsa wowe ugiye kudukurikira, ari wowe utubonye bwa mbere, kanda subscribe, sharinga inshuti n'abavandimwe. Nubikora urabushigikiye umurimo w'Imana. Imana izaguha umugisha, Imana izakugira neza. Reka dusenge Imana izibane natwe. Data twese mwiza, uri umukozi w'umuhanga, witwa ndeho niryo zina ryawe. Turaguhimbaje kubw'aka kanya udukoranyirije ahangaha. Ngaho ngwino ubane natwe muri iki gikorwa tugiyemo. Ntaba ari twebwe, ahubwo aba ari wowe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze Yesu, ngaho ngwino uduha imbaraga, udusikaye amavuta yawe. Mu izina ryera rya Yesu Kristo, ngaho bana natwe rero, iri jambo abantu bagiye kuryumva ribahindure, ribagira ibyaremwe bishya. Mu izina rya Yesu urakoze kubyumvishe, amen. Reka dusome twihuse mu izina rya Yesu, ngo Aburahamu yizera Uwiteka, Uwiteka amusezeranya isezerano. Hanyuma y'ibyo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu mu iyerekwa riti, Aburahamu witinya, ni jye ngabo igukingira, uzagororerwa ingororano ikomeye cyane. Reka twite 7. Aramubwira ati, ni jye Uwiteka wakwivaniye muri Uri y'Abakaludaya kugira ngo nzakurage iki gihugu. Aramubaza ati, mwami Uwiteka, icyanyemeza yuko nzakiragwa n'iki? Reka dusome umurongo wa 12. Ku kirengarenga Aburahamu asinzira ubuticura, ubwoba butewe n'umwijima w'icuraburindi buramufata. Uwiteka abwira Aburahamu ati, menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu kindi gihugu kitari icyabo. Bazakorera abaho, nabo bazababaza imyaka 400. Iryo ni ijambo ry'Imana. Reka tuganire kuri aya magambo y'Imana. Uyu mugabo Aburahamu ngo yizeye Uwiteka, Uwiteka nawe amusezeranya isezerano. Hari igihe wizeye Uwiteka gusezeranya amasezerano, Uwiteka guha amasezerano, akubwira ibintu azagukorera, akubwira ibintu azakuzanira. Ariko igihe cyarageze ngo Aburahamu ngo arangije ngo abwire Uwiteka, ngo ariko Uwiteka, ngo niki kinyemeza yuko uzandaga iki gihugu? Uwiteka arangije ngo aramubwira ngo ni njyewe Uwiteka wakwivaniye muri Uri y'Abakaludaya. Ubwo rero nyizera, nzakugira neza, nzaguha urubyaro, nzakugira sekuru w'amahanga, nzakwamamaza, nzakugirira neza. Ariko ngo Aburahamu arangije ngo arasinzira. Imana iduhe kuba maso, Imana idurinde ibitotsi, Imana idurinde gusinzira. Muri uyu mwaka wa 2024 tubadukane imbaraga z'Imana, tugendane imbaraga z'Imana, tugendane intwaro y'umukristo, ariko kwizera, turwane intambara yo kwizera, twizera ibyo Yesu yadusezeranyije, izo ngorane uzazibona. Ariko ngo Aburahamu ngo arangije ngo abaza Imana, ngo niki kinyemeza yuko uzangororera, uzangira neza, uzamuha urubyaro, uzandaga iki gihugu, niki kibinyereka? Ariko ngo Uwiteka abwira Aburahamu, ngo Aburahamu, ngo ntambira igitambo, ngo ncanira igicaniro, numara kugicana ngo uzane mu nka, ubwo bimaze imyaka 3 ivutse y'ihene uyintambire, inka nayo imaze imyaka 3 ivutse uyintambire, inkoko, inuma,
mbese nyine buri kimwe cyose Aburahamu yari atunze, Uwiteka aramubwira ngo ntambire igitambo. Hanyuma Aburahamu arangije abwira Uwiteka ati nta kintu na kimwe unsabye ntafite, ibyo byose ndabitunze. Aburahamu arangije ngo acana igicaniro, yubaka igicaniro cy'Uwiteka. Ngo amaze kubaka igicaniro, ngo abaga ya matungo nk'uko Uwiteka yamusezeranyije. Ngo amaze kuyabaga, ngo arambika ku gicaniro. Arangije Aburahamu ategereza ko Uwiteka aza akavugana nawe. Aburahamu arategereza, mu gitondo Uwiteka ntiyaza. Aburahamu saa 4 ziragera, Uwiteka ntiyaza. Saa 9, saa 8 Uwiteka ntiyaza. Ariko ngo niko hamanukaga inkongoro, ibisiga bimanuka bikajya kugwa kuri cya gitambo cya Aburahamu. Ariko Aburahamu yarangiza ngo akazigurutsa. Aburahamu akagurutsa inkongoro, Aburahamu akirukana imbwa ku manywa y'ihangu akazirukana. Ndagira ngo nawe hari ibyo ubona bishaka kukurira amasezerano, bishaka kunyongobeza ibyo wavuganye n'Imana. Izere Uwiteka, Uwiteka arakugirira neza. Aburahamu arangije, inkongoro zimuteka ku kirengarenga, ziravuga ngo nubwo ari kutugurutsa, ariko ku kirengarenga niho tumuteze arasinzira. Natwe hari ahantu baduteze, hari ahantu bagutegeye, hari mbese nyine hari imigambi bacuze abandi. Baravuga ngo nubwo usenga ariko ngo ntabwo uzabanesha, ngo nubwo usenga nta rubyaro uzabona ariko uzarubona mu izina rya Yesu. Aburahamu arangije ngo ku kirengarenga Aburahamu arasinzira. Imana iduhe kuba maso. Aburahamu arangije arasinzira, asinzira ubuticura. Ariko ngo igihe karageze Aburahamu ngo arikangura, ngo ashigukira hejuru, ngo ashigukiye hejuru, ngo asanga igicaniro cy'Uwiteka inkongoro zakiriye, ngo ndetse nta nubwo ari ukukirya gusa, zanakineyeho. Imana iturinde inkongoro, Imana iturinde ibizima bibi, Imana iturinde inshuti zitari iz'umumaro, Imana iturinde abahanuzi b'ibinyoma, Imana iturinde, ahubwo iduhe kuba maso. Hanyuma Aburahamu ngo arangije ngo ashigukira hejuru, ashigukiye hejuru, ngo asanga inkongoro zakineyeho, ngo asanga inkongoro zakiriye. Aburahamu arangije ari kwinanura, ari kwibaza. Arangije ako kanya Uwiteka ahita yururuka. Uyu munsi Uwiteka yururuke ku buzima bwawe. Uyu munsi Uwiteka amanuke. Uyu munsi Uwiteka yongera agaruke. Amaje kugaruka Uwiteka arangije ngo asezeranya isezerano none Aburahamu. Paje yari imaje guhinduka. Uwiteka yari yarabwiye Aburahamu ko azamugira neza, azamuraka icyo gihugu, azamuha urubyaro. Ibyo ntibyavuyeho, ahubwo yazanye n'indi paje. Aramubwira ngo kubera ibitotsi usinziriye uyu munsi, ngo urubyaro rwawe ruzabashitse mu kindi gihugu, ngo kandi ngo bazababaza, ngo bazabakubita, bazakobora imirimo y'uburetwa imyaka 400. Hari igihe ugezemo, hari igihe ugezemo mubyeyi, hari igihe ugezemo musore, hari igihe ugezemo mukobwa, cyo kugira ngo ukaba uri mu buretwa, ukabubona ubuzima bwanze. Ariko wisuzume, usubire inyuma wisuzume, urebe ko nta ruhare wabigizemo. Wisuzume, numara kwisuzuma wihane, Imana irakugira neza. Hanyuma Imana irahiza aramubwira ngo kubyara bwo uzabyara, ndetse igihugu nzakiguha, ariko ngo bazajya gukora imirimo y'uburetwa imyaka 400. Imana ibiturinde, Imana iturinde iyo mirimo y'uburetwa, Imana iduhagarareho. Ndakwinginze rero wowe ubashije kumvira ijambo, risakaze no mu bandi, ubwire abandi icyo Imana ibashakaho. Numara kubabwira icyo Imana ibashakaho, baragera mu masezerano. Nukuri ndakwinginze, tera intambwe, genda ku rusengero muturanye, ubwire pasiteri uti pasita nsengera, ubwira umukozi w'Imana uti ndambikaho ibiganza. Nurangiza wihane mu mutima wawe, umaramaze, Uwiteka azakugira neza. Rero wowe wari unkurikiye muri iri jambo, ndagira ngo ukore subscribe, nicyo kintu ngusabye, kugira ngo nibura uyu mwaka tuzarangire turi nko kuba subscribers nk'igihumbi. Hanyuma nubikora uraba uri gukora umurimo w'Imana, Imana izakugira neza. Urakoze cyane. Reka dusenga Imana, hanyuma Imana yuruke dushoboze. Data, mu izina rya Yesu ndaguhimbaje,
mukomeye amashyi, icyubahiro ni icye, nkuzamuriye amaboko. Ngaho ngwino ubane n'abantu bamaze kumvira ijambo, ubakomereze amaboko, ubatere imbaraga, ubahagarareho, ubarinde ibitero by'umwanzi, ubarinde inkongoroko zabarira igicani zabarira igitambo, ukubitire kure ibibarwanyi, ukubitire kure mu izina rya Yesu. Rero ngaho ngwino utwamamaze, ngwino utwagure mu buryo bw'umubiri ndetse no mu buryo bw'umwuka. Urakoze, urakarama, bisenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Ndabakunda cyane, shalom.